God, Mungu asifiwe, Yesu ashimwe, ndaramutse cyane, mu Yesu Kristo umwami wacu. Nizeye ko muri amahoro, nizeye ko mukomeye, nizeye ko mumeze neza, nizeye ko mukomeje gushimana mu bice bitandukanye by'isi, ku bafite amanywa, amanywa meza, abafite ijoro, ijoro ryiza, nanjye. Aya ni ibitangaza mu bitangaza kongera kwibona aha hantu. Aha ngaha rero kadusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni Imigani 22:6, harambwira ngo: "Menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza atarayivamo." Yesu ashimwe cyane. Ya isaha ya none, munota wa none, ngira ubuntu kugira ngo tusharinge rino jambo. Waba uri umubyeyi, ariko noneho umubyeyi w'umukristo, umubyeyi w'umukristo nyine wizera Bibiliya, wizera Imana, wizera Kirisito, ufite umwana, ariko umwana wawe ukaba umukunda cyane, uramukunda cyane, umukorera byose. Iyo waba ufite umwe cyangwa benshi, ya ni ibyo gushima Imana. Ariko umwana wawe akaba yajya ku ishuri utamusengeye, umwana wawe akaba yajya ku kazi utamusengeye, umwana wawe akaba yavuga ngo: "Ndagiye papa, ndagiye mama," ukaba utamusengeye, ni ikibazo gikomeye. Waba uri umubyeyi ukaba ufite umwana, akaba ajya kuryama ukamuha hayi, ukamubwizura: "Usinzire neza, umukobwa mwiza, umuhungu mwiza," ukaba utamubwira ngo: "Amaraso ya Kirisita agutwikire kuko Imana kukubeho." Mbese mu yandi magambo, ukaba udasengera umwana wawe, uramuhemukira. Kuba uri umukristo, uramuhemukira. Ni byiza gusengera abana, kuko iyo turebye ijambo ry'Imana, hari intambara zirwanya imihamagaro yacu zinyuze mu bana, hari intambara zirwanya icyo twahamagariwe, zirwanya amahoro yacu, zirwanya kwishima kwacu, zigakorera mu bana, zigatumikisha abana, zigakoresha abana. Rero ni byiza, ibi mba mvuga narabihawe, niyo mpamvu mvuga Mana yanjye nkoresheje n'ibyanditswe. Ni byiza ko tumenyereza abana inzira bagendamo. Niba umwana ubona akora ikintu kidakwiriye udakunda, kumushimisha ntabwo ari kumureka ngo agikore. Kumushimisha ngo kora ibyo ushaka, ishime, unezerwe. Hari ahantu nk'umubyeyi ugomba kuvuga hoya. Iyi topic irakomeye, ariko tuzayigarukaho ikindi gihe. Hariho video niho ndareba, ntabwo ari fiction video, ahubwo navuga ngo ni real. Umwana ababyeyi baramukundaga, agira uburwayi, arangije arababwira ngo: "Ndashaka ikintu nshaka ko munkorera, ndashaka ko mva mu buzima." Tekereza icyo kintu nk'umubyeyi, urumva ako gahinda. Ariko kubera gukunda umwana, aravuga ngo: "Reka tuguhe icyo ushaka." Ndetse baranifotoza, barifotoza, baraseka. Barababaza: "Ese ko twabonye mwasekaga," abanyamakuru murabyumva, "ko twabonye mwasekaga ku gupfa k'umwana wanyu, mwumvaga muti?" Baravuga ngo: "Twagira ngo tumwereke ko decision yiwe tuyubashye." Ngaho utekereza icyo kintu. Ariko naje kuvumbura ko nta mukristo w'ukuri wakora ibyo ngibyo. Ntabwo ubundi iyo example nayizana, urwo rugero naruzana, ariko nuko byabayeho mbizi. Ntabwo ari fiction, ntabwo ari comedy, ntabwo ari movie zisanzwe, ni ibintu byabayeho, ni documentaire nabonye, ni ibintu byabayeho. Rero inshuti zanjye, bavandimwe, muryango, mwebwe Imana izaha umugisha, ndabizi ko Imana izaha umugisha ya aba Imana iha umugisha mu kubyara bazabyara, ab'Imana iha umugisha mu kuzukuruza bazuzukuruza, ab'Imana iha umugisha mu kubona ibitandukanye, kubakira ingo, kugira gute, Imana izabikora. Ariko menya ngo muri iyo migisha Imana igiye kuguha, uragomba gupfukama ukayisengera, ugomba gupfukama ukayisengera. Ni ukuvuga ngo umwana akagishusha kubonamo. Hariho urugero ndiho ndatekereza ino video uburyo ndazikora, nibutse ni mu muryango, ntabwo ndaza kuvuga umuntu, ariko ndabyibuka byabayeho. Njyewe nari ntarakizwa neza, okay, nagendaga mu rusengero kuko ndavukiye mu rusengero, ariko nari namenye ibyo ari byo. Umwana agira gute? Arwara mu nda. Undi aramubwira ngo: "Ese ntabwo uzi ko mama asenga? Genda kurambika ibiganza urakira." Ndavuga: "What is this? Ibi ni ibiki?" Ntabwo nagize ibintu byinshi, ntabwo natekereje, navuze: "Se ibi se bibaho?" Sorry. Umuntu ashobora kurwara, undi akabonekaho ibiganza. Ni ukuvuga ngo nahise ngewe ishusho y'ibyo bintu nyikurura ubwonko, nkavuga ngo: "Ehe." Burya umwana iyo umenyereje ikintu, akura aricyo kikimurimo. Niyo ngo umwana iyo arwaye amenya ngo hari umuntu uransengera. Ariko rero umwana narwa, okay, ntabwo ariho bigarukira. Ariko ubundi abakirisitu twakwiye kumenya ko turi abakirisitu. Umwana yakubona akavuga ati: "Iki kintu ntabwo umubyeyi aranyemerera." Ndinda kuvuga ngo papa, mama, ko ushaka kuba ufite umwe, ushaka kuba udafite umwe, ushaka kuba urerwa, wenda waradopse, simbizi, cyangwa mu muryango. Ya, ndinda kuvuga umubyeyi umwe umwe, ariko muri rusange umuntu ukurera, umuntu urera, umuntu navuga ngo yewe sibye n'abana, n'abantu b'umuryango uzi ko adasenga, musengere. Jya uryama umusengeye, usengere igihugu urimo, usengere ikirere urimo. Dusenge, dusenge, kubera ko ijambo ry'Imana rambwira ngo musenge ubudacogora, ngo "Pray without ceasing." Iryo jambo ndarikunda cyane, ngo musenge ubudacogora. Ubundi muba maso, musengere abera bose. Yesu ashimwe cyane. Rero reka tugarukire aha ngaha. Kari aga short video nerekeza kuvuga ngo niba udasengera umwana wawe, niba udasengera, okay, yaba ari umwuzukuru, yaba ari umwana wawe, yaba ari uwo muhuriye mu kazi, colleagues, yaba ari umuturanyi, niba utamusengera, ufite navuga ngo devoir ikomeye. Reka bivuge gutyo. Ubundi nyine iki gihe turimo, Bible ubundi irapasura ibintu, ariko igihe turimo kigomba discipline. Ugomba kubwira abantu neza gahoro mu mvugo yumvikana. Rero navuga ngo ndishimye ko dusangiye ino video, ndanezerewe cyane, kuko iyo ubonye Kirisito aza hano mu isi, yagize ababyeyi b'umubiri bari abakirisitu. Ndabihamya cyane kuko si ijambo ry'Imana rihamya ko bari abakirisitu. Ariko umwana yajyanywe mu rusengero ajya gusengerwa, yarasengerwaga cyane, nubwo wenda bari bitabyerekana cyane. Uriya mwana yarasengerwaga cyane, nubwo nawe yisengeraga, ariko yarasengerwaga cyane. Reka dusengere abana bacu, reka dusengere abaturanyi, reka iyo devoir kabisa tugire iyacu. Umwana naryama utamusengera, uvuga: "Ariko se araramuka amahoro? Araramuka amahoro?" Mbese iyo image ize muri wowe, avuga ati: "Mama aransengera, nindwara hari umuntu usengera, ningira gutya hari umuntu usengera, ningira gutya, ngira gutya." Aka gatopi gatoya, nizeye ko duhanga umugisha. Rero Imana ibahe umugisha koko ababikora, Imana ibahe umugisha, mukomeze mwendeleye kandi namwe bigere ku bandi. N'abatabikora, reka twisubireho, dusengere abana bacu muri byose, mu bihe byose. Yesu ashimwe cyane. Sawa rero, ndabakunda, mukomeze mugire ibihe byiza, bye.